hari ibihe bibi cyane ariko noneho ureba rero uri umwana w'umusore w'umuhungu kandi urwaje mama wawe ari kuri urwo rwego rwo kuba atabasha no kwikuramo ishati kandi n'umujyane muri toilette ukanamugarura ntabwo ari ibintu byoroshye yatangiye kurwana no kujya agarura ibyo bintu abizamura byazamuka bikaza ari amashyira n'amaraso noneho jye wari umurwaje wabirebaga byankururiye kunanirwa no kurya ako kana gashiki kanjye mvuga abaturanyi bari bahari n'ubu barahari karatoroka kava iwacu kubera kureba ubwo buribwe bwa mama no kumva mama ataka no kureba ibyo bintu aruka byageze ku rwego umunsi apfa abantu banze kumushyingura baramundekeye haramborana mu nzu mfana urwo rupfu none ibi bintu mba mvuga wumve ko abantu dukomeye ubwo bamwe mu baraho banavuga n'ubu barahari turabona nditewe bakavuga bati reka ntabwo nakora ku isanduka umuntu ni umurambo ari mu isanduka nabwo byagoranye ko abantu bateranyije imbaho zanga kuzura bafata intebe twari dufite imwe rukumbi y'urubaho irambuye bayitera bayongeraho barayikura imisumari abantu bareba bayishyiraho kugira ngo isanduka ikinge sindamenye ntabwo njya nkunda kubivuga urugendo tugenda mu isi ntabwo tunyura mu nzira zimeze kimwe hari abantu banyura mu isi bababaza cyane hakaba n'abandi bantu banyuramo biboroheye ibi ni ibintu nabonye kandi rwose hari abantu isi babaza njye ndi mu bantu bihanga kugira ngo habe hariho ikintu ntakihanganira jyewe biragoye ibyo maze kwihanganira nabashije kwihanganira haje iki kiruta byaba biri ku rugero rwo gupfa icyo sinacyifuza nihanganiye ibintu ndihangana umuntu ashobora kumbabaza nkihangana umbwira nabi nkabigira nk'ibitabaye nkihangana kuko njye narihangana ndihangana narasuzuguritse hari abantu isi yagiye ibabaza gusuza ukomeje kubana natwe mu biganiro bitandukanye tugenda tubagezaho n'iby'agaciro gakomeye cyane kuba uyu munsi turi kubona ubana natwe muri ibi biganiro uyu munsi rero nakuzaniye umwe mu bagabo navuga ngo bafite ubuhamya bukomeye cyane yitwa Theo Bosebabireba niryo zina tumaze kumenyera by'umweko mu muziki w'u Rwanda wumve ko afite ubuhamya bukomeye cyane ikaze mu kiganiro tuzi indirimbo zawe navuga ngo nyinshi cyane zakunzwe n'abantu benshi cyane ni indirimbo zigaruka ku kababaro zigaruka ku maganya n'ibindi bitandukanye waciye mu buzima bumeze gute ntabwo naciye mu buzima bworoshye uravuze ngo indirimbo zibabaje indirimbo z'amaganya hariho nabongeraho ngo z'inyuro abantu bajya bavuga ngo ni inyuro ngo uwo muntu ngo aba afite umuntu abwiriramo ariko mu by'ukuri nk'uko mbajije uti wavukiye mu buzima bumeze gute wakuze ute ese ni iki gituma wenda ukunda kwibanda kuri izo ndirimbo cyangwa ku butumwa bumeze gutyo najya nkubwire ko jyewe naravutse nk'abandi bose mbyarwa n'umudamu nk'abandi bose uko babyarwa n'abadamu hanyuma ariko nsanga nderwa na mama wenyine sinabona papa ubwo bivuga ngo nasanze papa adahari naho nkuriye menya amakuru nsanga harimo ikibazo ko nyine atigeze anahaba cyakoze barabyaranye ubwo rero urumva kurerwa n'umudamu byari igihe kandi cyo hambere icya kabiri kandi yari umukene ba bantu bo bita ngo ni abantu batishoboye yari umuntu utishoboye na gato sinzi na gato uko wakavuga byari buri nta namba jyewe naciye ubwenge ku myaka 7 nsanga urugo tubamo nta safuriya bagira nta sahani bagira nta base bagira nta gikombe cyangwa igikopo nta kiyiko nta furusheti ubuzima uzi nibura buciriritse bw'ibintu by'ibikoresho ntabyo ari abantu bateka mu ibyungo sinzi nimba abantu bari bubyumve n'ibyungo niko babyitaga cyangwa utubindi bimeze gutyo ni ibintu bikorwa mu ibumba n'ubu birakorwa ariko umuntu ashobora kugikoresha
ku mpamvu ze ariko afite n'amasafuriya. Twebwe rero igihe navukiye mu rugo nsanga ari byo bafite, bari baturanye n'ababumbyi cyangwa abantu babibumba. Icyo gihe n'ibyo byungo yatekagamo mama dutekera, cyangwa iyo nabonye icyo adutekera, kuko ntibyari buri munsi kurya, byasabaga ko nabo abibasaba, noneho bakamuha bimwe byapfuye. Hari ukuntu ngo baziteka izo nkono zabo, zimwe zigashya, ukuntu bazitwika, izindi ntizishye. Birya rero bitagize n'ubundi byameneka isaha iyo ari yo yose, akajya kubibasaba, bakakimuha akajya agitekamo. Hanyuma rero ubwo nyine yabaga nabwo yagize amahirwe yo kubona icyo ateka, dukura gutyo nabi. Mama aca inshuro, maze kugira imyaka 7 nanjye ntangira kumufasha guca inshuro. Ubwo iyo umuntu avuze guca inshuro kugeza uyu munsi, hari n'umuntu wavuga ati guca inshuro ni iki. Birashoboka ko abantu bagize amahirwe yo kutaba muri ubwo buzima, kandi rwose bagize amahirwe. Hanyuma rero guca inshuro nyine ni ukujya gukorera umuntu, mufite icyo mwavuganye ari buguhembe, mukavugana n'icyo uri bukore urugero rwacyo. Nimba akubwira ati urahinga ahantu hangana gutyo ukahahinga, nimba akubwira ati urahera mu gitondo ugeze saa 8, urabikora kugira ngo ubone icyo urya. Usibye ko nabyo bitoroshye, ari n'igihe ubikora gutyo ntibanabiguhe, cyangwa bajya kuguha bakaguha ibitari ku rugero rw'imvune wavunitse. Hama rero njye nkiri umwana, mama yajyaga nk'uko gushakisha, njyewe icyo nari nshoboye cyari ukuvoma amazi. Nibuka ko najyaga njya kuvomera abantu amazi, ubwo nimvuga abantu ni abaturanyi, kuko nabo baturanyi bamwe baracyahari, n'abamvomeshaga n'umugezi navomagaho, n'abambonye mvoma barahari. Ni ibintu byabaye, si bimwe bya montage kugira ngo mubashe kubaho. Icyo gihe urumva niba mama wawe yarajyaga guca inshuro, niba yarashakaga ibyungo kugira ngo abashe kubatekera, urumva kurya byo ntabwo byabaga ari ikibazo. Mwaryaga nka kangahe ku munsi? Ntabwo babara ngo mwaryaga kangahe ku munsi, ahubwo twaryaga, njye utubariye nkurikije uko nabibonye, wavuga ati wenda mu cyumweru mwaryaga kangahe, umunsi uwukuremo, kuko hari iminsi myinshi tutariye, mbizi neza, mukabwirirwa mukanaburara. Nk'ejo ntihabura utuntu ashakisha. Ababyeyi buriya, ababyeyi bakunda abana. Hari aho byageraga yabona byabuze, wakareka kurya, kandi ubwo twari benshi se, babiri. Hari hariho na murumuna wacu aza gupfa, nawe azize n'ubwo buzima bubi, kuko ntiwavuga ngo yapfuye gute, urabireba ukabona n'ingaruka z'ubwo buzima. Nacyo ni kinini nacyo. Njyewe nibuka ko twajyaga turwara ibi bintu, umuntu nabivuga, hari igihe mbivuga kuri iki gihe nkurikije ukuntu mbona abantu bameze n'ahantu iterambere rigeze, n'ukuntu abantu baryohewe bamwe na bamwe. Kandi nanjye nagiye mbona yuko kuryoherwa bibaho, n'amahirwe yo kubaho neza bishoboka. Ariko hari igihe mvuga ibintu nkavuga ibi bintu umuntu azabyumva avuge ko ari ibiki. Hari igihe narwaraga, reka niherewe, narwara wenda mvuze nti mama rero ni mu nda harimo harandya, kuko mama azi ko nta mafaranga yo kwa muganga, nta no yo kugura ikinini. Icyo gihe habagaho n'ibinini bya magendu, mugasanga umuntu arabicuruza muri botike, mu kabari bacuruza n'ibinini atayafite, wenda kigura nka 5 cyangwa 10 y'icyo gihe, ngira ngo no munsi yayo. Agafata igitapfunwa kitabi, ubwo nimbivuga abantu bari bubimenye nabo hambere, agahita yabaga yaryaga itabi mama icyo gihe, agahita anyunyuzamo y'amazi akakwasamura ku ngufu, akakubwira atasama, akagucwiramo amazi y'itabi, akakubwira timira urakira mu nda. Noneho hari ikintu kijya kintangaza, warakiraga, wahita gukira. Noneho kubera ukuntu wumvishe bibishye, niyo hongeraga kukurya watinyaga kubivuga, ukavuga uti batanyongera. Noneho mana bisharira bibishye, nkahita mira. Ntiyavuga ati urumva hake kurya, we yajaga ngo bihite bikoreraho, wimutesha umutwe, yiburiye nayo. Mbese mana nuko twakoze. Twe dufite abaturanyi, ndabashimira barakoze. Twavomaga ahantu kure cyane, ariko nibura ku munsi, ku myaka nari mfite, navomaga rimwe, kandi nagiye mu gitondo nkagera mu rugo nimugoroba nzanye ibidimwe, hanyuma ngomba kuzavoma 5, ubwo bingana n'iminsi ngahe 5. Noneho akaduhemba ibivuzo by'umusuru, noneho akanabanza akabikamuramo umusururu we, akabishyira hariya ku buryo rwose ubona ari byenda nko kumera nk'ibyumye. Akabiguka ajya kwishyirira ayawe mazi,
tukazabinywamo tukaba twabuze ibiryo burundu tukaba ari byo tunywamo byonyine. uko byenda kose mu ubwo buzima navuga ngo wabaye mukiri umwana muto cyane nanabukuriramo n'ubuzima bw'ubukene. Ni iki kintu ujya wibuka cyakubaje cyane cyane gishingiye kuri iyo nzara, gishingiye kuri ubwo buzima bw'ubukene wabayemo, n'uyu munsi ujya uvuga uti mana kariya kantu karambaje pe? Ni byinshi. Ubu nsigaye nshaka kuvuga ibintu wabonera urugero hafi bigakunda. Ngira agashiki kanjye karacyariho, nako ni mushiki wanjye, reka ndetse no kumupfobya gutyo. Ngira mushiki wanjye aracyariho, twigeze kubura ibyo kurya arapfa arahwera neza, turorosa. ariko kubera iki? Inzara. Noneho abaturanyi bahageze, ubwo ngubwo nubwo wumva ngo ubu buhamye, nirinda kuba navuga ngo ndajya hirya hino mvuga akantu ku kandi, byaba ari ibintu tukora nko kumara iminsi n'iyindi twiyongeza. Ariko nibura kuko nkunda kumubona bituma mwibuka, hari ibindi bikomere bishobora no kuba biruta icyo ngicyo byo muri ubwo buzima. Ariko njyewe uwo mushiki wanjye ikintu gihora gisa n'ikintushaho, yishwe n'inzara. Abantu baraza barabimenya, bamaze kubimenya bamuha ibiryo arahembuka. Ariko havuka ikibazo cy'uko kuva icyo gihe uko yanganaga ntiyongeye gukura. Yaragwingiye. Ni ukuvuga ngo uko yanganaga icyo gihe, iyo urebye n'ububona ariko akingana, kandi hashize imyaka ishobora kuba irenga 30. Iyo murebye rero nkareba ingano ye, yari afite n'ubumuga, nkamureba mpita mvuga nti mushiki wanjye buriya yakabaye aruta hariya. Nkabitekereza ko ari impamvu z'ubwo buzima twaciyemo, ariko nyine ariho kandi twarabyakiriye. Watubwiraga ko wavukanaga n'abana 3 kuri mama wawe, abo ngabo mwabanaga? Umwe arapfa, nawe nyine yarapfuye tu, kandi nawe mvuze ko yishwe n'inzara ni ibintu nabonera gihamya. Ariko kuba utari dogiteri ngo uvuge uti naramupimye, byagenze gute? N'ubuzima bubi. Yishwe n'inzara cyane. Ubwo se nkubwira iki? Ndakubwira ngo n'undi yarahwereye. Njye ndashima Imana, njye ntago nigeze mpfa ngo nzuke cyangwa ngo ngire icyo kibazo cyabyo. Ariko nanjye nigeze kujya rimwe kujyana n'umuntu, mama yampaye amafaranga, yari yarahingiye ahantu arantuma ngo njyane n'abantu mu isoko. Tujya mu isoko ry'ahantu hitwaga Igasetsa, tumaze nk'iminsi 2 tutarya, ari uko kunywa mu bivuzo. Hanyuma abo bantu kuko kugira ngo ayo mafaranga gwire nyabone, nagombaga kuba mfite undi murimo nakoze, ntinda kuwurangiza amasaha yo bari bugendere baransiga. Noneho nyabona ntinzeho, binsaba ko mbirukaho kandi ntafite imbaraga, kandi natinyaga iyo nzira kuva iwacu ujya mu isoko ry'Igasetsa ryabaga kuwa gatatu. N'ubu nkeka ko rikihaba, ntago mperuka kubibaza, ariko ryarahabaga. Nimba ari ahantu hitwa mu Ndekwe, nimba ari he. Icyo gihe inzira yari mbi cyane, hari ibihuru byinshi, ari uguca ahantu mu ntoki. Ngenda niruka, hari ahantu natinyaga bitaga ngo ni Misarara, nanga ko naza kuhaca ntaragera kuri abo bagabo nkagira ikibazo. Noneho kubera kubirukaho, kwiruka nta mbaraga, harimo uwo mutima uhagaze, ndagenda mbagezeho nikubita hasi, mbura umwuka. Ariko atari impamvu z'uko wenda nirutse cyane, ahubwo n'izo ntege nke ntakomeza. Bagerageza bajya mu baturanyi bansukira amazi biranga. Umugabo umwe arabireba, arabikeka twari duturanye, ntagakiriho, aragenda agura avoka nimba ari 5, ntago numvaga, ubwo ni nataye ubwenge. Barayibaga barampa, banansiga muri urwo rugo. Hanyuma nyine bari bazi icyari kinzanye ko ari ukugira ngo banjyane nabo. Hanyuma nyine utwo dufaranga yari nk'amafaranga nkeka ko atarengaga, yari nk'ijana cyangwa 120. Barayafata baragenda bayaguramo umuzigo. Nimvuga umuzigo ubwo ni ibijumba n'utwumbati. Hanyuma baranabintwaza bangirayo, njye bansiga kwa rwa rugo baguze voka, ndaryama barantwikira, ndaruhuka, ngarura kenge. Hanyuma bangezeho nyine nagize akabaraga, no muri urwo rugo bampa ibiryo.
Imana izabaho umugisha ntago mazi ntiwambwira ngo ni kwande umupapa wabikoze nawe ntakiriho isi yagiye ibamo ibintu bitandukanye abantu bamwe nyine bava mu isi ikintu rero nakubwira naciye mu buzima bubi mama wawe yarabayeho gute se uyu munsi aracyariho mama ntago akiriho hashize n'igihe kinini atariho kandi nawe uburyo yapfuyemo ni nk'ubwo buzima buba bwanze byagenze gute mama uburyo yapfuyemo yararwaye arwara indwara wabona ko idasobanutse ndamuvuza niyo ngo turamuvuza ukagira ngo hari abandi ndamuvuza nimvuga kumuvuza ubwo nahereye ku bye yari afite icyo gihe twari tumaze ngira ngo kugera ku mutungo wo gutunga nk'ihene imwe nabwo turayigurisha amafaranga yanga kuvamo ngakire bamuha transferi bamujyana mu bitaro by'ikibunga ahantu bita ngo ni mu Bashinwa abayo turarwaza biranga amafaranga rero ashize nta kindi twari kuvugana mituweli zari zitaraza mama baramusezerera adakize araza arwarira mu rugo amabura uburyo nyine arapfa ariko noneho iyo nabaye nk'ushaka kwibanda ku rupfu rwe indwara yamwishe n'ubu ntiyigeze imenyekana abantu bavuze ibintu bitandukanye bamwe bati ni amarozi abandi bati ni kanseri ariko yapfuye urupfu rugoye cyane rubabaje agera ku rwego atahagarara akaba arya umurwaza nkamuterura nkamujyana hanze nkamusubiza mu nzu umushiki wanjye afite akaboko kamwe afite ubwo bumuga bw'akaboko ikindi yari akiri n'umwana nuko kugwingira navuze nta mbaraga nta buzima kurwaza umubyeyi w'umudamu w'umumama ni ikintu uko byagenda kose cyagusigiye igikomere ntabwo ari igikomere gito banza umenye ngo iyo uvuze gutyo umuntu iyo umurwaje uravuga uti ndamugerageza agakoma wakabonye nimbona ibiryo ndamuhaho wenda arye duke hama rero umuntu wariye cyangwa akarya akenera kujya mu rwiherero kandi ntagenda noneho ureba rero uri umwana w'umusore w'umuhungu kandi urwaje mama wawe ari kuri urwo rwego rwo kuba atabasha no kwikuramo ishati kandi uri bumujyane muri toilette ukanamugarura ntabwo ari ibintu byoroshye ibyo ni ibintu iyo mbitekereje ngeraho nkagira ngo ntibyanabaye kavuga isundi ibintu byarabaye ariko nagira ngo nkubwire ngo isi nyine hari abantu bayinyuramo bababara nemeza ko abantu mu isi ntabwo urugendo tugenda mu isi ntabwo tunyura mu nzira zimeze kimwe hari abantu banyura mu isi bababaza cyane hakaba n'abandi bantu banyuramo biboroheye ibi ni ibintu nabonye kandi rwose hari abantu isi babaza n'ubu tuvugana haba hari umuntu uri mu buribwe bukomeye ntacyo gukora ntako atagize nta n'uko atagira bikanga ntabwo ndamenya n'impamvu bikanga ugakora uko ushoboye noneho abantu banyura mu buribwe banavunika cyane kuruta abo byorohera icyo gihe ntabwo wajyaga wibaza ngiye mu bukene ndi kumwe na mama mfite mushiki wanjye wagwingiye ukagira n'ubumuga ntiwajyaga wibaza Imana kuki wantereranye kuki ibi byose yagiye we bihuriraho bikagucanga hari ukuntu umuntu uri muri biriya bihe Imana imuha umutima ukomeye ugeze kuri urwo rwego rwo ngo Mana warantereranye ukabitekereza cyane byagukururira nko kwiyahura ahubwo abantu bose bahora bavuga bati nanjye Imana izamfasha uko umuntu abura aravuga ati sha ntawamenya ariko wenda Imana twabagaho icyo gihe ubu buzima uvuga njye numva nibaza nimba narabunyuzemo nkumva n'ibintu nakubwiye na kare nkavuga se byarabaye kuvuga rero ngo Mana ko wantereranye ahanini Imana iguhisha kwiheba ifite ukuntu iguma ikubitsemo ukajya usigarana akantu k'icyizere cy'ejo hazaza kidahari maze kubona n'ibimenyetso ko hari abantu barinda banapfa wibwira ko mama azakira n'ubukene bukavamo nawe ahari yibwira ati nanjye bizagenda neza kuko nimba yaramaze nko kugira ihene hari igihe tutari tuyifite yabonaga ko intambwe y'ubuze yaravuga ati nibura n'aya mahurunguru nayashyira ku nsina agahita abona ni iterambere rikomeye
ubwo urumva rero uramurwaje uri umwana w'umusore w'umuhungu uri kumurwaza igihe kitari gito kinini namurwaje imyaka irenga 2 imyaka irenga 2 umurwaje ntabwo ugeze ubona abantu ngo bakubwire bati Theo turi kumwe kugira ngo mama akire tumuherekeze mu rugendo oya ahubwo kuri ubu nibwo nsigaye mbona abantu basigaye bafite umutima wo gufasha no gutabara mbishimira abantu babikora bantu mutabara abandi bantu mumenya aho imbabare iri mukagira icyo mukora mufite ikintu mumenye ngo mukora kinini kuruta uko mugikora mubitekereza njye nabiciyemo ndabizi nkanjye byanga bikunda igihe mama yarwayemo n'uburyo yarwaye akarinda ubwo aremba akazengerera cyane iyo biba ari nk'ubu hari igihe yari kubona ubufasha wenda bikananirana ariko bavuga bati abantu baragerageje nta muntu mbivugiye hano nabonye nimba hari ukavuga uti uranyibagiwe hari ikintu nakoze ubwo ni ukuri abantu nyine ni ukuza kureba ati se ameze umurwayi ameze ati akigendera kandi arabizi ko mushonje umuntu nibura wadusuye mama yararembye cyane yageze ahazana ikintu hano mu mutwe gitangira ari nk'ikibyimba kiraguma kirabyimba uruhu ruvaho noneho urabona iri gufwa ry'imbere mu mutwe noneho riratumba bihinduka nk'ihembe kiratunuka umubiri wose ushiraho abantu bose bakajya bavuga ngo runaka ubwo ndavuga mama cyangwa nishaka namumuvuge yitwaga Mukamushumba bakajya bavuga ngo Mukamushumba yameze ihembe mu gahanga tukireba utamenye icyo ari cyo arongera rwara ikindi mu mugongo kirabyimba kigiye guturika giturikiramo imbere intambara narwanye muri icyo gihe bisaba yuko akenera kuko byanga bikunda cyari ikibyimba kuko cyamaze guturika hano harafobegana mu mugongo ndi gukorayo nk'aho abantu bahareba ariko ni wowe ndi kwereka noneho nibuka ko kimaze guturikiramo imbere yatangiye kurwana no kujya agarura ibyo bintu abizamura byazamuka bikaza ari amashyira n'amaraso noneho jyewe uri umurwaje wabirebaga byankururiye kunanirwa no kurya ako kana gashiki kanjye mvuga abaturanyi bari bahari n'ubu barahari karatoroka kava iwacu kubera kureba ubwo buribwe bwa mama no kumva mama ataka no kureba ibyo bintu aruka cyangwa se sinzi ubundi buryo twabivugamo ariko ko ari ukuruka bigera ku rwego umwana arabura ntajya aza no mu rugo aba ari njye usigara ndwana nabyo noneho amagufwa yo mu mugongo abiri yo kumbavu hano ku rutirigongo aho cya kibyimba cyari kiri cyamaze kumeneka aracika ngira ngo yari yaramunzwe aracika wajya ukoraho rigaskeretura irindi igufwa ukumva riranyura ku rindi ubyumva umuntu akiriho akireba bibi bintu bibi cyane birankomerera hari abantu isi yagiye ibabaza ni naho ngaho nyuma y'ibyo ngibyo ntago haciye iminsi myinshi icyo kintu yari yarameze mu mutwe kigezaho ubundi aho hatarameneka niyo mpamvu bijya binyobera icyo cyo mu mugongo kitaraturika yatubwiraga ko icyo mu mutwe ntacyo kimutwaye hanyuma umunsi cyaturitse icyo mu mutwe yatangiye kujya ngo yumva hashyushye hagashyuha ngo hagahinda umuriro akambwira ati zana amazi ngasukaho amazi nayo agashyuha gusa ushaka kumbwira iyo biba ari wenda ko hatari kuboneka abantu bakavuga bati turamufashije cyangwa nko kuri ubu ko hariho mituweli nibura ntiyari kuba afite ibitaro arimo afite ubwo bwisungane mu kwivuza wenda bikaba byaragize sindamenya ntago njya nkunda kubivuga mwari muri babiri gusa wowe na mama wawe gashiki kanjye kageze aho karatoroka kava mu rugo ni ibintu yakivugira n'abaturanyi barabizi ni agahinda gakomeye cyane kubyakira no kubibamo ntabwo byakuye umutwaro udasanzwe izo mbaraga zikuye he uya ntabwo bavuga ngo nagize imbaraga nyine narabyakiriye kuko hari igihe uvuga uti nanjye ejo ndapfa kubera uko kuntu mama yari yapfuye babonye urwo rupfu byageze ku rwego umunsi apfa abantu banze kumushyingura barasiganye
bakavuga ati none ibi bintu mba mvuga wumve ko abantu dukomeye. Ubwo bamwe mu bari aho banavuga numva n'ubu barahari turabona ndi Theo bakavuga bati reka ntago nakora kwisanduka ati biriya bintu byamwishe n'amagini ati biriya bintu ati wamenya ari ikibazo umuntu arimo avuga gutyo umuntu n'umurambo ari mu isanduka nabwo byagoranye ko abantu bateranyije imbaho zanga kuzura bafata intebe twari dufite imwe rukumbi y'urubaho irambuye bayitera bayongeraho barayikura imisumari abantu bareba bayishyiraho kugira ngo isanduka ikinge babireba bagasigana ngo bakoze ku isanduka y'umurambo ngo nabo ngo bashobora kumera ngo nkuko yari ameze. Hanyuma njyewe wamuteruraga wamujyanaga mu nzu nkamugarura bareba ntacyo nabaye nkahita mbona ko ari nk'ubugome nyine ari ukumpima baramundekeye haramborana mu nzu mfana urwo rupfu. Ndashimira umuntu umwe mimuvuga abantu barasanga bifitanye isano umudamu wanjye tubana icyo gihe yari akiri umukobwa ariko duturanye niwe muntu wigeze kugerageza kuza kurara iwacu nk'inshuro nk'eshatu akiri umukobwa aza mbese kumfasha kuharara kuko mama yaratakaga cyane ndi jyenyine nkamwiyegamiza akajya aza akamunyakira bishobore kuba ari naho haturutse gutuma mukunda cyane mugira umudamu. Icyo gihe Theo ntabwo byoroshye na bose icyo gihe navuga ngo ubonye mama wawe yarapfuye ubuze uko umushyingura tangiye byaragoranye ntabwo byoroshye. Umunsi wo gushyingura mama waragoranye cyane reba abantu aho badisikita kumara nk'amasaha 3 hari abagabo hari abagore pasiteri wo kumushyingura ahari afite Bibiliya hagira nubwo abwira abantu b'abakristo ayobora baje bahari ati namwe muratinya bakavuga bati reka hagira n'ubu hari nabo yakanze ati jyewe nimutamuterura ati nimudaterura ndabahagarika mu rusengero. Umwe muri baramubwira ati pasiteri usibye no kumpagarika uzanyirukane nta sanduka nterura. Icyo gihe wari mutoya? Ntabwo nari muto nari nkuze wafite imyaka je nari mukuru nari mama yapfuye ndengeje 20 nari nkuze ibyo mvuga n'ibyo nabonye kuko mama yarapfuye hashira umwaka umwe nshaka umudamu mbona ko kurera ko kana bizananira ni yindi story ndende utavamo ariko nyine uwo munsi wansigiye nimba byitwa igikomere nimba ari amateka mabi nagumye nibaza ukuntu abantu bameze kandi kugeza ubu simba arakariye niko abantu bameze abantu bagufata ukuri aho uherereye niho aho isi kwerekeje niho bakurekera niho bakureka ariko byari bibi byari ibihe bibi cyane ariko mwabashe kumushyingura byaje kugenda gute? twaramushyinguye kandi nkubwira ngo bageze aho abantu baranga cyane havamo ababona ko byarambiranye ariko nabwo bitewe n'umuntu winyuriye hagenda nk'ubwo ikintu mpfa n'amateka y'ibihe bibi ntabwo uba ufite ibimenyetso nk'ubwo aho nta n'agapareye gahari ngo nibura mbe nareba muri aya mafoto mvuge ni dore wa mugabo twari kuba ibi mvuga ngo umuntu yari afite ngo ihembe mu mutwe kuko niko abantu bavugaga mbe nafite ifoto ugira ngo se ntago abafotogarafe bariho nyakure nibura ngo nsigarane urwo rwibutso mbi uyu munsi mvuga nti nimurebe uko yari ameze nibura uwo muntu haje umuntu wigendera iwacu ni ku muhanda n'uyu munsi harabwira abantu atariko hata abantu bavuga ngo umuntu yishwe n'amagini ati kweri ati se ninde babwiye ko amagini aba mu muntu wapfuye hata ahubwo ubwo yabagiyemo mwebwe bazima nibwo abantu babaye nk'abakangura ubwonko havamo abantu baritanga bahoze babyanga nyuma baremera baramuterura no kumutwara byari ukuvana nkaho ukajyana nkaha nta metero 10 zarimo aho twajyanaga nawe baze ibi twabaga mu kibanza imidugudu bakase metero 30 kuri 30 hanyuma reba hubatsemo inzu ubwo urumva mwacukuyemo n'imva ni munsi y'urugo byari nko gutera intambwe ariko byananiranye ndanegereza wenda ngira ngo isi yagira ngo nyine nyigishe byinshi kuko nakunze kubyibaza avuga ariko ubu bari bangiye sinjye numva ukuntu banze ariko baranze
none se bwira batwara mushyingwe birarangira ni naho nabwiriwe amagambo akomeye nayo yansigiye igikomere abantu barimo bashyingura umuntu abwira undi baganira banavuga cyane ngo Mukamushumba arapfuye ngo ariko n'aba bana baramukurikira kuko bari bazi ko ari we wari udutunze utwo tuntu yari amaze kugeraho twose turimo wenda nk'ako gahene no kuba yarageragezaga gukoresha akaboko agahinga agasarura nk'udushyimbo agashiki kanjye gafite ubumuga ntacyo yakimarira hari ukuntu ubwo babonaga nanjye nyine nanjye narasukumaga ameze nabi noneho nanjye ubwo yararwaye mera nk'uwarwaye nakubwiye ko namaze igihe kinini ntarya kubera ibintu nabonaga nabona n'ibiryo gutya mbireba nkamukorwa kubera ibintu mbona kandi nta mutari mama ntako ntagize nubwo ntabashije kumurokora ngo uyu munsi mbe mufite ariko nari nagerageje kumurwanaho nkanjye biranga nyine urupfu ruramutwara ntabwo icyo kintu cyagusigiye ikintu uyu munsi kwakira cyakunaniye birashoboka kwakira byose birashoboka ko wabaho ariko ukaba ufite ikintu runaka kwakira ukumva cyaranze neza ahubwo jyewe nta kintu byansigiye ntakakira ahubwo byaranigishije jyewe ndi mu bantu ninjye ubyibwira niko nibwira nkanjye ubwo ngiye no kubivuga njye ndi mu bantu bihangana kugira ngo habe hariho ikintu ntakihanganira jyewe biragoye ibyo maze kwihanganira nabashije kwihanganira haje iki kiruta byaba biri ku rugero rwo gupfa icyo sinacyifuza nihanganiye ibintu ndihangana umuntu ashobora kumbabaza nkihangana umbwira nabi nkabigira nk'ibitabaye nkihangana kuko njye narihanganye ndihangana narasuzuguritse hari ibintu hari n'ibintu ntinya kuvuga mvugane n'abantu bamwe mu babikoze nshobora kubivuga bikabagiriraho ingaruka cyangwa bakabiryozwa ndihangana muri ubwo buzima bubi rimwe hariho umuntu wigeze kunkubita avuga ngo iwacu ngo twariye imbwa ngo abantu barakubonerana kugera ku rwego nkihangana njye nicyo kintu byansigiye byanyigije kwihangana nta muntu n'umwe tutabana mu buzima ubwo ari bwo bwose nta buzima na bumwe ntabamo mpfa kubugeramo nubwo nta muntu wifuza ibi kubaho nabi ariko kubaho nabi nabayeho gusa nkaho nta kundi kwabaho kubayeho uku nguko nabavuga ni urupfu rwabanje kwiyoberanya hano ni mu rupfu ariko mu buzima busanzwe ubwo nabayemo ni bubi nta n'uwo nabwifuriza iteka ryose abantu Imana izabaha amahirwe babeho batera imbere Imana ibarinde ibintu nabonye ibarinde izabarinde akababaro Theo ndakumva ko numva waciye mu bintu bibi kandi bibi cyane binaruhije si bibi ngo ubirebera umeze nk'ubyikoreye umeze mbese ugira ngo urabicumbike ukagira ngo ni wowe cumbi ry'ibibi waciye mu bibi cyane waje kwisohokamo ute ubuzima bwaje gukunda gute gusohoka rero ntabwo ari igihe wisohoyemo byaragoranye ni Imana ni imbabazi z'Imana aho ngaho iyo mpageze ngarura ibyiringiro kuko uyu munsi nabisohotsemo pe cyane ndetse mbona yuko nteye intambwe ndende ariko sijye kuko mama ntiyapfuye yaranyigishije ngo wenda ngo yarapfuye ngo ndangiza amashuri mbona akadiplome nta n'iry'umwuga nize nta mahugurwa ayo ariyo yose abaho yo kugira ikintu wihugura ngo uzakore nigeze nkora mama amaze gupfa nigeze kugerageza ikintu nigeze kugerageza kunyonga igare ngo mbe umunyonzi noneho kera nari muto cyane ku bantu babizi nari nanutse cyane mfite imbaraga nke zishoboka hari n'abantu tujya tubipfa bavuga ngo mu ndirimbo za mbere ngo wari muremure ngo none wabaye mugufi ariko ntabwo nari muremure yari inzara narananutse bigera ku rwego ubona nyine ngo ndi muremure ariko narasongotse intugu kubera ubuzima noneho ngerageza kunyonga igare hari ukuntu umuntu ari patanaga
ngo akazi ngo ukaryishyura nka 400 ndavuga nti nanjye ndarifata ry'umuntu niga guheka umuntu ariko ntabishoboye ntwara umuntu umwe bwa mbere umuntu amikira akatunjyanira amabido y'umutobe rero umuntu ucuruza imitobe mu isoko atamabido 2 aturanca ngahe nyine agahitamo nk'ayaha abandi kandi nanjye narayashakaga birananira kuyaheka gusa bambwira ngo nisohoye muri ubwo buzima gute hari ukuntu Imana igeraho sinzi ukuntu ibigenza ariko Imana irakora birananira igare ndaricunga n'ahamanuka none abantu bajya bambaza bati se bati kutajyaho bimeze gute niryapfuye ko tapine byaheshye igare ririzima rigenda ariko mbizi ko ngiyeho ryangusha nabizi ubwo ndwana ngo ndere gashiki kanje ndagenda nyigezeho nyicunga ari hafi nko kuyikorera ku mutwe ndwana n'igare abandi banyuraho bagenda bagaruka banyonga natinye kubera nta mbaraga ari ukubyiyahuraho ubwo nyine ngo nanjye nabonye ngo ikintu cyadufasha ndongera nanone mpetse umuntu mukubita hasi yari umwarimu yigisha hano ku kigo cy'amashuri ntago nzabyibagira ibyo byose ni ibintu naciyemo urumva rero ntago najya ngo mvuga ngo nabisohotsemo Imana yabinsohoye mite nicyo cyonyine nibuka ni amaboko y'Imana pe kuko ibintu nakoze ubwo mama maze gupfa na mbere yuko apfa kirwara ikintu cyadufashaga na mushiki wanyu ngo turye twari duturiye agasantere naragendaga nkagura akawenze simbizi akadobo k'amamera amamera ni amasaka y'amamera nkayashesha akadobo kamwe namara kuyashesha nkakoramo umusururu ubushera noneho nkashyira ku muhanda ngacuruza ibyo ubushera noneho kuko twe duturiye umuhanda nabona umuntu uciyeho yikoreye nka kamaramasende nkagura igitoki cya kamaramasende nkatara imineke na voka noneho mama yapfuye n'ubundi ari byo ngerageza kuko nta kindi kintu gishoro cyari gihari hama rero namaze gupfa nibyo nakomeje noneho wumva ko ibyo bintu Imana irakomeza ibidutungiramo na mushiki wanjye haciyemo umwaka umwe mpita nshaka umudamu rero aje bitangira kugenda byoroha niyo nzira byaciye kuvuga ikintu ku kindi byagorana ariko nibura uko biri za ndirimbo zawe tujya kumva indirimbo zisanzwe nk'indirimbo icyifuzo bigeragezo sikarande kizurubwa zivuga ngo Imana nigutoranya uzagenda ubisimbuka zivuga ngo ntuzapfa gupfa zivuga ngo barahonyora igahuhaho ngira indirimbo nk'umuntu nyine mba nzi icyo zivuze hanyuma abantu benshi rero iyo ndirimbo kuyumvisha umuntu wavutse agasanga iwabo bashyira umureti ku ipanu bamwe barambwira agati ibyo bintu byawe nawe uri umuntu mubi cyane nimba ari n'uwaguhemukiye ntumubabarira ahubwo so nk'ubwo buzima ndenda kumubabarira gute hari ikibazo mfitanye nabwo ariko bibaho n'uyu munsi isi iracyafite abantu bababara barahari bazaza mu yindi myaka nabo bakavuga nk'ibisa nk'ibi ukibaza uti se muri kiriya gihe bo bari uku tuvuga tuti ni ukuri hari impinduka nziza umuntu utavuga ko mu Rwanda hameze ukuntu keretse utagiye uva mu gihugu ngo ujya ahandi nibwo wambeshya ariko nkanjye ugendagenda no kugenda nabishimiye Imana ariko ntihazabura umuntu uza akavuga ati muri 2022 ntituri na 2021 ati nari mpfuye habura gato ukibaza isi yabaye ite baba bahari kuba mvuga ibi bintu cyangwa aririmba izo ndirimbo njya bombwira ndabazi ntibabura nkubwira ngo izi ndirimbo kumva nzivuga zigira abafana ndabizi hari n'abatabivugira mu ruhame umuntu arakubwira ati sha ati uwavuze ibyawe wabonye uko bivuga ati nijye ubizi ati burya uririmba mba mbyumva ariko ntabwo twabigambanye cyangwa twabipanganye nsi gahunda twafatanyije ngo nzavuga nawe ajya avuga ati hari icyo mbizi hari abantu izi ngingo zifata z'imibabaro abantu barababaye hanyuma igihe kiragera baranaruhuka ni kubyumva
ibyo ari byo byose zino ndirimbo kugira ngo uziririmbe zaturutse kuri bwa buzima bwawe wabayemo? ahubwo n'izo ndirimbo zituruka kuri ubwo buzima, kuko uyu munsi mba nshaka ngo ndirimbe umuntu ushobora kuyumva ari muri buriya buzima ntiyihebe cyane, mbese ntiyiyange ngo avuge ati byararangiye, nkavuga nti izi ndirimbo ndirimba n'ubu buhamya ntanga, umuntu ashobora kubyumva akavuga ati reka nongere nkomeze umutsi ndebe, kandi birashoboka, birashoboka cyane. Nimba ntaguciye mu ijambo mba ngira ngo ntabyibagirwa. Reba nk'ubu tugira imiryango ifasha imbabare, tugira za kompasiyo, hari imiryango myinshi, ariko biratangaje uyu munsi nibura bo barayibona. Noneho nigeze kubaza abantu ariko kera ni kompasiyo yabagaho, mbaza n'indi miryango wenda natekerezaga ko ifasha abantu, umuntu arambwira ati byari bihari, nkahita mvuga isuku haduhoye iki, ariko ugasanga nyine wenda icyo gihe ababirimo ntibageragaho hose, ntibivunaga, wenda wasanga banashyiragamo n'abishoboye. Nese kuki babaye koko abantu nk'icyo gihe barafashaga imbabare, nkaba ntarigeze mbona n'umuntu uduha ikiyiko cy'ubuto bupimye ku kiyiko cyangwa isukari. Njyewe ure bantu uzi ko nariye umuceri nkuze cyane, mfite imyaka myinshi, inyama zo nagombye kuziba mu baturanyi, gusa wambwira iki? Neza ndacunga ahantu batetse duturanye, ndayicomokana njyaho ntacyo, ariko si ibintu byo kwirata nabyo, ubwo bumva ari igikomere. Umuntu w'umugabo ungana gutyo ukajya imbere ngo nibye inyama, ubwo se naba nabuze ibindi mvuga, ariko nyine byarabaye. Ibyo byose kugira ngo Theo ujye kuririmba ziriya ndirimbo, ku nshuro ya mbere ujye muri studio uzana indirimbo nk'iriya y'amaganya, indirimbo nk'iriya idasanzwe, wari uremerewe mu buryo tutavuga, wari utuye umutwaro ukomeye cyane? Ahanini njyewe ntabwo nayiririmbye mvuga ngo ndaganya, ahubwo nari nangiye kuba nagira icyo mvuga ku maganya, kuko iyo mba ntafite icyo, igihe nari nahereye se ko ntari naravuze, ningize nayo nimbonye niyo ntambwe yo kujya muri studio, menya ko studio yibaho, menya ko umuntu akora indirimbo, hanyuma nyine ndabona nzabanza ntanga iyi message, mbwira abantu ko Imana ikiza urubwa, Imana ikuraho igisuzuguriro. Buri umuntu utarasuzugurwa, kwa gusuzugurwa bya nyabyo, agira ngo ntago igisuzuguriro, umuntu utaraba ku gisuzuguriro, umuntu aragusuzugura akanagusuzuguza, akabwira n'abandi ati mujye mumusuzugura, ura ntacyo avuze, mbese sizivuga navuga, akabivanga ku buryo baravuze ngo ku buryo nta naho wasaba amazi yo kunywa kandi uzira ubusa. Ibyo ngibyo hari abantu babinyuramo, byo bita urubwa, umuntu akakubeshyera ibintu bidashoboka, byo bita kuguteza urubwa. Nese ubwo nimba umuntu yarahagaze akavuga ati iwabo wa runaka, avuga njye tibariye imbwa, ndanakubitwa rega, njye inkoni z'ibyo bintu ngo mbisobanure. Umuntu akavuga ati ntitugushaka muri aba bana, ati ntuzagaruke kwegera abana bacu, iwanyu umurya imbwa, ubizi ngo ntibyabaye. Hama uyu munsi nabona ijambo ryo kuvuga, koko simbwira abantu ni hari igihe ibihe bibi bikuzonga, hari igihe abantu bakabya. Uzi inkoni nakubiswe ngo nisobanura ahantu imbwa ngo bajugunye ngo ruguru y'iwacu yagiye, ubundi se kuki bumvisha imbwa yapfuye bayijugunya ruguru y'iwacu? Hari irimbi ry'imbwa se? Ubwo si ibyo wabisobanurira abantu gute? Isi nimbi. Niyo mpamvu nkunda gutanga ubwo butumwa, nta kindi, nta muntu mfite icyo dupfa, nta muntu ngirira ideni, nanjye ntawe uringirira, ntawe mbwiriramo, ntawe dupfa isambu, nankanzwe ko byari hafi ya nayo, ndamahoro. Ariko ntango ubutumwa nihanganisha abababaye, abari mu bihe bibi, ababuze uko bagira, kuko nagiye mbona amaboko y'Imana mfasha. Theo, ufata gute umuntu? Umuntu ndamutinya. Njye ukuntu mfata umuntu ndamutinya. Njye nka Theo ntinya umuntu cyane, kuko umuntu ni mugari niko bavuze. None buriya bugari bwe buhishe byinshi. Umuntu ijambo umuntu ndamutinya. Ko ngurugero reba umuntu umusengana mu rusengero,
mugahaguruka mukaririmba nizo mu gitabo mukaririmba twarabatuwe rwose n'umwami Yesu Kristo n'ibintu byose bikurikiraho. Hanyuma ukabona arahagaze arimo aravuga ati ntawe naterura. Gusa wakongera iki? Umuntu ndamutinya. Umuntu ushobora kugirira neza umwaka umwe, imyaka 2, imyaka 3, imyaka 10, ugira neza, ukora neza, nta kutagira, anagushima. Wakosa ikosa rimwe agahita abona ukwiye gupfa, akabona ikintu kigukwiye kuri rimwe gusa, warakoze neza zose zibaho, kavuga ati kiretse nkubonye uri umuramba. Kandi ibyo ngibyo abantu barabikora, abantu babibwira abandi ati woga pfa we, ati woga tumba, ukibaza ko ako kanya gusa ni gute umuntu ndamutinya sana birumvikana. Ariko nanone umva ikintu ntagenda navuze, nubwo ntinya umuntu, nanone mu bantu habamo umuntu simbizi ni muri bubyumve no ntihaburamo. Imana ifite ukuntu isigazamo nk'umwe uzatuma nawe uvuga uti kangume mbe mu bantu. Ariko ubundi umuntu wewe ubwo mba nanze kuvuga ngo bose mbagize baboya, ntihabura n'umwe wenda utaragufashije ariko ari uko ntacyo afite. Ariko hari n'ababa barakwimye bidebye. Nigeze kuririmba indirimbo umuntu arambwira ati none ibi bintu wadukanye, ati ndumva ngiye kuzakwanga. Ese uramora iki? Nari naririmbye indirimbo, hari indirimbo ngira zitazwe kuko burangiye kumbarira indirimbo zanjye biragoye. Mfite indirimbo nyinshi, nizo ndirimbo sinjyane ku maradiyo, si na YouTube nyimenye vuba. Hari nizo ntarajyanayo, ntigeze ntanga ngo banazishyireyo, zibera mu bantu ziraho. Ariko nigeze kuririmba indirimbo mvuga ngo nshyiramo ijambo rivuga ngo mvuke mama bunza agataro ndinde nkura, ngo nige nabi ntagira undihira binanire. Ndangije nshyiramo ijambo rivuga ngo abandi barakoze konte bloke zidakorwaho. Umuntu arambwira ati oya, no ngo ikintu cyatumye yanga ngo nuko ngo afite konte bloke. Ahambwe ati ngenda gukunda urabizi, ati ndirimbo uzayisibe. Warumukoza hano. Niho namenye ngo abantu nabo barikanga, ibaze yari amagambo gusa. Iyo ndirimbo ndayigira kuri channel yanjye. Ariko umuntu yarambwira tuzayisibe, ati nzakwishyura ati ngo akongera akavuga ngo mvuke nabi, ngo mvuke mama bunza agataro. Urumva nagereranyije agataro kuko kenda kuba rusange. Ariko abantu bakora agataro bongera ngo ubu navuga ngo ni nk'abasirimu nkurikije uko twe twabayeho na mama. Ariko nabo si byiza, nabo birabavuna babikora. Ariko n'ubuzima ni bwa buzima tu. Nasanze nanjye abantu bakirukanka naba bagafite, nanjye nazunguje imiti imbeba n'ibiki n'ibintu biraho. Ariko iyo ndirimbo ndayigira. Twigeze kuganira igihe kimwe byaje gucamo. Ni naho wambajije uti niryo ari wumvisha uvuga uti noneho vuga iby'indege. Jewe mu kiganiro nakubwiyemo iby'indege, igihe kimwe nyine njya mu ndege bwa mbere naravuze ntibanza bishoboka ko nyiri muzima. Ariko mbivugira iki? Nagezemo ngira nabyise nk'ibyago nagiriyemo. Indege nayuririye i Maputo, ni muri Mozambique. Nshimira abantu bayintegeye, ntago ari je wayitegeye, abantu babigizemo uruhare nkurira indege bwa mbere. Imana ibaho umugisha. Ariko biratangaje, nagezemo usanga nta mwirabura urimo. Wenda aba ari umusenegare, wenda aba ari umunigeria cyangwa umugande, umusudani, mbese umunyakenya se, wenda umuntu utumva n'ikinyarwanda ntacyo. Ariko yirabura ndamubura. Noneho rero ba nyiri gutwara indege ntibari abanyarwanda kuko wenda ntiyari Rwandeya pe, yari Ethiopian. Icyakurikiye rero baduhaye amabwiriza mu rurimi ntakumva. Icyambwe rero ko ndi muzima ni intambara nakozemo, nanirwa kumvikana n'abakora mu ndege ku mpamvu z'ururimi. Barabanza baraza baragenzura, nkabona baritegereza bati mufunga imikandara. Ariko nabwo nje sinumvishe ko bafunga umukandara, ahubwo je nabonye bafunga nyine nanjye ndabubona. Ayo mahirwe mba ndayakoresheje, ariko barabivuze abandi babikoze babibabwiye, nje mbikora mbikopeye. Nukuvuga ngo nashoboraga no kubyihorera. Hanyuma noneho baba bavugiyemo n'ibindi
baba banavuze bati buri muntu wese azimye telefone. Noneho ibyo sinabyumva na telefone basako sinakuba. Theo rero ahubwo mbonye ngeze mu ndege ubwo abandi barimo bazikanda bazizimya bazikuraho yanjye ndayicana. Nyicana mvuga nti nifotoye ngo nzereke ntuse naravugaga icyambere nti nshobora kutazasubira mu ndege. Aya mahirwe ntago nzi ko zongera kubaho. Nabani wenda abi Kigali nabibabwira bakabyumva. Hakose ninjye nko mu cyari wacu mvuga. Nkabwira nk'umuntu nushari mwe nagiye mu ndege akambaza nk'ikimenyetso. Ko baba bahari bemera ari uko babonye. Mfata umwanzuro ntireka nifotora agafoto hehe mu ndege. Mba mfoto ya kambe none ibyago byanjye ntabwo yari ifite selfie imbere gutya. Ni kera ni muri 2010. Nari mfite telefone ifotora ariko ifotorera inyuma. None bigasaba ko yihindukiza. None ngapima gutya na kanda niye kubita umurabyo. Nahindukiza ngasanga mfoto y'umusaya n'ugutwi. Ntago nizanye nkabataza atuzubuzamenya ko ari nge gute. Ngasubizamo napima gutya nkahita mfotora idirishya ryonyine. Uko kurwana nabyo. Mbona sindi bubivemo mpindura ntimfata aka video sa. Bamwe bakora mu ndege baterone uyu nguyu yaratumitugisha karabana. Baza biruka kuyinyaka. Twararwanya. Indimi zose bize basanze batarize ikinyarwanda. Niho namenye ko ikinyarwanda gifite agaciro. Nacyo bakiga none se ko abanyarwanda batega indege kandi birashoboka ko hari abazazitega nta rundi rurimi bazi. Abantu bakora mu ndege bazabigisha nibura indimi zose za Afurika. Avuga iki wabo biranga kubera nari mfite udusatsi tw'irende ngira ngatekereza ko ndi nk'umu Ethiopia biranga. Avuga ibi byo muri Somalia biranga. Avuga icyongereza avuga igifaransa biramucanga. Yaje kuzana akaboko ngayinyake nkasama nk'igikoko nindakurya ni wewe. Numvaga navuga ndi nunyinire wondi mu ndege shana urasama urazushaka kunyaka ibyanjye. Turarwana telefone nyishira inyuma neza barandika. Yaje kunyegera nkaba nindakurya mu Kinyarwanda. Abantu bose baraseka abazungu baratembagara batiro no. Batangira abantu kuba gatashobora kuba tuzuye mu mutwe. Aho niho natangiye kuvumbura turiko buryo. Theo ni muzima. Ubwo hagarika indege yose n'abazungu bagake baguzwa. Noneho byana namfashije mu rugendo rwari rurerure. Twahagurutse nka saa 7. Twageze muri ubwo nimpagurutse Maputo. Nabo twageze muri Ethiopia nka saa 1 n'igice z'ijoro. Turi butegereze indi ndege ya saa 3 ituzana i Kigali. Sha none abazungu bajya bagenda gutya barushye bose. Ukumva umuntu w'umuzungu nawe ariyongoje ntawe abona bose basinziriye bahwekereye agahita avuga ngo we bagahita bakanguka bagira ngo nige wongeye. Bagenda babisubiramo bavuga ngo kuvuga ngo ndakurya bikabananira ariko we baragafashe nuko ntabazi bazanyishyura nabigishije nako. Bihinduka sitore bari icyo kintu bagenda bibuka mu ndege. Tugeze naho ngaho ku kibuga musohotse tuvuye mu ndege bakansezera ngo we ngo bye. Nanjye nyine nkavuga ibyo ari bindi nari bubabwire. Bagize Imana uko byenda kose wavuye mu buzima bukomeye cyane. Ubwo aho nari nshatse urumva twahoze tuvuga ibintu bibabaje. Nabyo byarabaye kandi noneho byura byumva ukumva birasekeje. Ibaze wa muntu wahoza kubwira gutya none hari mu ndege arimo arashwana n'abazungu arimo arashwana n'abakoramo. Ubwo surumva nyine navuga ngo na maboko yanjye ni Imana igenda inyereka ko bishoboka. Nubwo nababaye gutyo hari igihe nagiye mbona ko byakunda. Ngeze ku kibuga nabyo sinzabyibagirwa. Mu gihe turindiriye indege yaje izari Rwandeya. Ngiye kubona mbona uwinjira wese araza avuga ngo amakuru ngo wangu ngo bite nsanga ibintu bise bihinduka. Baba bahise bamenya. Nibwo bwa mbere nabonye umuntu ava mu mwanya w'intebe ye. Baguhaye intebe mu ndege akimuka akavuga ati reka n'ubundi harimo bakeya reka negere Theo. Ati nari kuzagukura heke iwacu batajya batuma mva mu gipangu. Ukumva umwarimu aravuga ngo mvuye muri Nigeria niho nahagurukiye ngo ariko nari mvuye nko muri Amerika ntazi ibyari byo nkavuga se umuntu agenda ava amajyamo naho
ni nka tagisi koko ati yagejeje hano sangaye numva bavugana mbona abana basuhuzanya bavuye ku mashuri ubwo nanjye ntawe ari kunkinisha ntibari baza aho mvuye nanjye nari mvuye kwiga yanjye duhuriye mu ndege mpita numva ndishimye ngera ku kibuga ninjye muntu wagengwa ku kibuga cy'indege kenshi nta waje kunyakira sinari nzi ko bibamo nabonaga hari abantu benshi nkagira ngo nyine nabo bagiye kujya naho ngo baba baje gutegereza abantu babo njyewe navuga ati gasitanagiye mu ndege ibyo birahagije nari mfite n'aya mafoto yanjye nafotoye y'amatwi n'ay'iki na videwo nta buzima nk'ubwo ngubwo aho rero niho namenye ntibirashoboka Imana icishamo nyine ikagukorera akantu gatuma wibagirwa imibabaro ariko nanone ukiriho wabivuga ndetse nimba tuvuga nk'abantu basenga baraza kunyumva nimba tuvuga ngo Sara yamaze imyaka 40 ngo atabyara ngo hanyuma ngo umunsi ngo marayika yavuze ngo uzabyara yaranabihakanya arabipinga ngo aranabiseka aravuga ati mujye muteka imitwe hirya hari ubuzima ubamo uko buti byararangiye ariko nyuma yaje kubya bahana Bibiri ivuga ko ngo basenze bagera ku rwego ngo kuvuga byanga akanyeganyeza iminwa umureba akavuga ati rira n'isirwe uriya sigaye aza yapakiye urwagwa ruhagije ari agahinda ariko nyuma bahetse abana niyo ngo rero njyewe ntago kuba naraciye mu bintu bibi uyu munsi ntibyambuza umunezero wanjye narabyakiriye nyine byarabaye n'ubuzima iyo ubona uyu munsi uri umustar ukomeye cyane ugahita ubihuza na bwa buzima navuga ngo wabayemo ubura abantu bukomeye cyane ibyo bintu bihuza gute Theo uravuze ngo umustar ukomeye cyane numva ngiye kukuvugana utaravuga numva nakubuza wenda kuba umustar ndabyemera nabyo mbyemeye vuba ubu numvaga ngiba umukristo ngikizwa n'inzu ko umustar ari abantu bafite amadirede batoboye amatwi mbese niko abantu benshi ngira ngo abantu nyine ntago nari nzi ko ari inyito y'ikindi kintu y'ukundi kuntu buhoro buhoro umuntu agenda abimenya ubwo rero gushyiraho ngo ukomeye cyane byose ndi bibyemere ahubwo ndiwe wenda ndi umuntu uzwi nyine namenye amakuru ko ariho biganisha ariko gukomera cyane ntabwo ndakomeye kuko ndiho ndi muzima ndaryama ibyo nabandya byose aho nabandyama gusa ndamahoro ndi umustar ndi iwacu mu rugo ndi mu gihugu cyanjye mba numva nabyo binyuze binaryoheye hanyuma kuvuga ngo nabigereranya na kera ntabwo wabigereranya hari ibintu wirengagiza ukabyihorera ukavuga uti nimba hari n'ibindi ntafite kuko nk'uko kuntu uvuze ngo umusitari nabonye hari n'ibintu biri no mu bintu abantu barwanira iki kintu niyo nkivuga si uguca intege ababigerageza nabonye kuba umusitari abantu barabirwanira bakabikorera ikintu gitangaje hakaba n'igihe byanga umuntu agakora uko ashoboye akavuga ati nzamamara ku ngufu ukarwana ukabona ntibyavuyeyo nk'uko washakaga hanyuma nkanjye rero byaguyeho apu nta bintu byinshi njye ntiwambwira ngo hano ngo sinjye ndijyana ntumenya n'igihe nagendeye Nyabugogo ntuyizi ncamo n'amaguru nkabona basifura ngo bose no mu modoka ntabwo njyemo mbona ngo ni ibintu bikomeye byahatari reka mbashaka kwiberaho mu buzima bumpaye amahoro ibyo kugenda nkwepa ngo batambona byarananiye akareka rwose cyakoze ikintu nacitseho mu minsi yashize ntagikora Sunyivugi wakireka ubundi cyo kitubwire ihangana ikintu nacitseho naretse kugenda muri twegerana ibyo byashoboka uboya najyagamo nkanitaba telefone nkabona abantu bose barakebaguza ngo niwe ngo hoya ngo undi ni muremure sinkuba barambaza iki nigendeye ngenda mbigabanya kuko nabonaga nyine abantu bashwana naho za Nyabugogo mpanyura nanjye nyine nihuta kuko ari igihe n'umuntu agufata atima ati mwarakize sha ninjye nabakirije ngura amakasete kandi wenda yaguze n'abampirataga bantu muvuga ngo mwaranyijije nimwamenye wayariye ati mati gihe nahereye nkugurira ati gasete nka 80 hari umuntu wambwiye ngo afite amasede 1000 ndamaze njyewe sindagira indirimbo na 500 ufite amasede yanjye 1000 gute
ati nukuri kw'Imana karahira ati ndafite ati ntungenda ati mpa nkavuga ntibanza bwa busitari bwarakomeye Yesu we wihangane mubaze kino kibazo rwose ninshobora gusubiza ndasubiza no guca muri bwa buzima nakwita benshi avuga bati ni ubuzima bw'ibyaha nyuma yuko ukoze ubaye mu rukore uri muri ADP mu itorero barakuzi uraririmba ujye mu bitaramo bitandukanye wa mudamu mwashakanye navuga ngo wagufashe muri bya bikomeye cyane mama arwaye niyo waje kukura mu gihe abandi bose bari bagutaye kuki byaje kuba yaranamurwaje ubwo yaranamurwaje kuki byaje kuba kuriya wenda tujye tubibona mu itangazamakuru byo kumuca inyuma n'ibindi bitandukanye bo ibyo bintu rero kubimbaza no kugenda twaganiye gutyo utakimbajije ahanini nyine wenda twaba tukibagiwe kuko namaze kumenya ko inshuro zose wavuga haboneka abantu bakubonye bwa mbere bakumvisha bakuboneye umwanya ntabwo abantu bose babona umwanya w'iki kiganiro hari abazakibona n'abatazakireba babibwirwe ariko ni byiza ko tubivugaho iki kintu ugihuze na bwa busitari bukuguyeho utabizi navuga ngo maze igihe mbivuga ariko ni ibintu ni nka gisida ntabwo nagambiriye ngo mvuge ngo iki kintu ngiye kugikora ngo mbabaze uyu mudamu wangiriye nk'iyo neza nkubwire oya na gisida ni kwa kurangara no gucikwa no guhindura nuko guhindukaho ukamera nk'uwimutse ahantu ukajya ahandi utamenyereye kuko jewe sinya ntinya kubivuga ahanini byose byagiye bituruka kugenda uhindura inshuti mwabanaga muri bya bihe ugenda ubona abantu bavuga bati byarakomeye ngwino tukujyana aha umenyana n'aba na Satani abyuririraho nyine ntekereza ko ngira ngo we yari afite na gahunda yo kugira ngo nzanabipfiremo mpfe nuko Imana yamfashije kuko uburyo nagiye nkora biriya bintu ntabwo nabaga mbigambiriye ku bantu bakurikiye ubuhamya bazagera naho bumva yuko hari aho nageraga ngasaba n'umudamu imbabazi nkamusaba imbabazi nkamubwira nti ibi bintu narabikoze kandi uyu mukobwa yavuze ko nta handi hantu afite ho kuba ngiye kumuzana mu bane hano hari abantu bihangana mu muntu w'Imana umukobwa akaza kandi madamu abizi kugira ngo uriya mukobwa azahabe afite amahoro nkamubwira nti sinabimubwira nimubwiye ko ari wowe yabaga avuga ati yanyica none umukobwa akahaba nkamubwira ni nabwiye madamu kuri umuntu wagize ibibazo nyine ugatwara iyo nda turi kugufasha nk'abakozi b'Imana ntago nabimubwira ariko nkavuga nti kugira ngo mbe ndamahoro neza mwabibwira umudamu ubwo urumva uwo mudamu nawe ntabwo yoroshye bakabana hanyuma wa wundi azi ko madamu atabizi kugira ngo yumve ari amahoro ntagire ubwoba kandi arahaba ahava bishatse madamu nawe ntiyamubwira ati ndabizi ko uwo nguwo ari mukangewe niko bavuga reka hakajya muganiriza ati pole sana wihangane wagize ibibazo undi nawe agashyiramo n'ibinyoma n'ibyo atarabeshya ku isi kugira ngo nyine agume abahabaye ariko akajya aca inyuma ati wampaye amafaranga nkigendera ni ntayo nyine buri aho ngaho ati wampaye amafaranga ye none yazabimenya atakanyotse nkabone humura ntago azakotsa ni umudamu wanjye arakijijwe akavuga ati nanjye mbona yitonda nibyo ni ibintu bikomeye umudamu wamusobanura gute mu magambo make umudamu wanjye musobanura ko ashobora kuba ndusha kwihangana kandi we ntabwo yaciye mu buzima naciyemo iwabo bafite ukuntu Imana ifite ukuntu yamuremye cyangwa se namusobona ko ari umudamu wavuye iwabo azi icyo ashaka aravuga ati nje kubaka ntabwo nzapfa gusenyerwa n'ibibonetse byose arihangana yirerera abana uyu munsi dutangiye kugira abana bakuru bari muri za segonderi urabona ko bagifite se na nyina nta nduru zabaye kandi iyo bishaka byari kuba kubera ko nari nabikuruye yashoboraga kuba ngubu afite babiri nanjye mfite babiri cyangwa afite batatu mfite bangahe bimeze gutya ari akavuyo kwihangana kwe ntabwo mfite ukuntu nagusobanura ariko ndamushimira iteka ryose n'ahantu ari nabona n'iki kiganiro ndamushimiye ko yihanganiye intege nke nagize kandi yaranansengeye yarasengaga akihisha rero sino kunyisha sinabaga mari kenshi nagize nanone icyo gihe kitambereye cyiza nacyo cyo kurangara
ibi mba mvuga mbizi nibyo navuze mbere icyo nicyo kikubwira ngo uzatinya umuntu ubu muntu wahoze avugana hari aho nageze amarira mbunga mu maso ni nanjye wagarutse nkora ibyo niyo mpamvu umuntu mutinya ndabibasha nabyo neza ndabikora rimwe kabiri biraba ariko si byari byiza ngaho ngo ubuzima budasanzwe yaciyemo n'ubuzima bwakwigisha buri muntu wese uri guca mu bibazo cyangwa waciye mu bibazo kuba uyu munsi utariyakira ni ikintu navuga ngo cyumvikane gusa uwo guheramye uyu munsi ubuzima bwarakomeje ntabwo yigeze acika intege nawe wo gucika intege wakoze kubana natwe muri iki kiganiro n'iby'agaciro gakomeye cyane reka tunashimire by'umwihariko ino jardin Sande Park ku Kacyiru bakora ibikomeye cyane mu kudutiza jardin nziza nk'ingiyi ushaka kwifotoreza ahantu heza ni kuri Sande Park ibe byiza kuri mwese.